impano ariko papa afite baringwe ku ruhande ako nyine mu rugo ni fight za danje zo azikwabere kuko bararwana ukagira ngo ni cyaki cyane na senti baratikura mama wirwa senti mama mwita senti mama none umuga gucyo barafatanye mama nabwo ni inshinzi mama yamukubise shito kwa biranga rawo haba majidoya mu rugo majidoya yavugiye